Bavandimwe kuri uyu munsi abantu benshi bazirikana ku rukundo nifuje ko natwe nk'abakristo uko tumaze n'iki cyumweru ko twazirikana ku rukundo mu rumuri rw'ukwemera kwacu umuntu agizwe no gukunda no gukundwa nuko nguko yaremwe n'ibintu bibiri bigize ubuzima bwe yabuze urukundo biramwica aragwingira umwana ubuze urukundo biramwica ku buryo nawe gukunda bimugora imana ni urukundo ni nayo soko y'urukundo umuntu yaremwe mu ishusho ry'imana kandi imana ni urukundo bivuga ngo ishusho ry'imana mu muntu ni urukundo niyo mpamvu ni bwo rumuha agaciro gakomeye umuntu abuze urukundo abinyamaswa kandi imana ni nayo cyitegererezo cy'urukundo nibyo Yesu Kristo yaje kuduhishurira urukundo rw'imana dutangariza inkuru nziza y'uko Imana idukunda kuri uyu munsi rero nk'abakristu abari kurushaho gushimangira no kubwira buri wese ko Imana igukunda ariko abantu hari igihe bigomeka ku Mana bagatenguha urwo rukundo n'icyizere kugirira tumwe mu bintu bibabaza no gukunda umuntu w'akaguhemukira n'Imana rero iradukunda ariko abantu bakayihemukira iyo rero umuntu ashatse kwitandukanya n'Imana kwigomeka yumva aribwo ari bubona ubwigenge yabuze Imana buri urukundo kandi yabuze urukundo ubuzima bwe burangwa n'agahinda muri make n'urupfu kuko ubuzima ni urukundo kuko iyo nta rukundo abantu babaho nabi cyane turabibona mu ngo z'abashakanye iyo rwa rukundo rubuze usanga ari ibintu biteye agahinda rwa rugo ruba umuriro n'abana bakaruhunga bakinubira gutaha hari abana abarezi bake batubwira mu ishuri bakavuga se vakansi ko zigeze ntabwo mwanyemerera nkigumira aha ku ishuri mu rugo ni ibicika ahabuze urukundo abantu babaho nabi cyane nibyo twumvise mu isomo rya mbere mu gihe abantu bari bigometse ku Mana igihe cya Noa Imana yabwiye Noa ati genda wubake ubwato bo mu muryango bakimenye izina ryanjye bagifite urukundo ubashyiremo ndetse n'ibindi biremwa byose bivuga ngo bwari ubwato bw'urukundo hanze y'urukundo nibwo hari amarira n'agahinda ariko niyo umuntu yaba ari impfubyi niyo umuntu yaba ari umupfakazi niyo yaba ari umurwayi ejo bundi twizihizaga umunsi w'abarwayi tubashyiriye ubutumwa bwo kubamenyesha ko nubwo bababara Imana irabakunda kutabatererana niyo yaba ari umukene niyo yaba ari umushomeri niba ari wa muntu wagumiwe utarabona uwo bashingana urugo kubwira ko ntawe umukunda ntawe umwitayeho wa muntu ugeraho yiyahuza ibiyobyabwenge cyangwa inzoga kubera kubura urukundo abiyemera Kristo dufite ubutumwa bwo kubamenyesha bose ko Imana ibakunda niyo waba nta muntu ubona Imana iragukunda kandi niyo nkuru ni nayo soko y'urukundo
mu ivanjiri twumvise abigishwa bahangayitse bavuga bati ko ntacyo kurya twitwaje turabigenza Yesu akababwira ati nibitangaza nakoze nkatubura imigati n'amafi munacyagayika kandi turi kumwe natwe Yesu nicyo tubwira ntugahangayike umenye ko mpari kandi ukunda nkwitayeho no kurusha uko bitekereza n'umusatsi wawe ku mutwe urabaze nta n'agasatsi gashobora kugwa ntabizi kandi ntabyemeye Imana iradukunda kandi twitaho no kurusha uko twebwe tubitekereza nuko tubibona buri umwe muri mwese usubiza amaso inyuma mu mateka yawe ukareba ibyo Imana yagiye gukorera ari indirimbo mu cyongereza tujya turirimba no count your blessings count your blessings usubiza amaso inyuma urebe ibitangaza Imana yagiye gukorera umugisha Imana yaguhaye nubwo ubuzima ari imvange ariko haba hariho n'ibyiza bikomeye Imana yagukoreye kandi n'ibyago umuntu ahura nabyo Imana biterwa na sekibi n'icyaha cya muntu kubera igisi turimo ari isi y'urumamfu n'ingano aho ubuzima bwacu habamo n'umusaraba tukamenya rero no mu magorwa no mu makuba kumenya kubaho turangamiye kandi twizera urukundo rw'Imana bavandimwe rero urukundo rushingiye ku rukundo rw'Imana urukundo mu bantu ni imirasire nk'uko izuba ryaka tukagibona imirasire y'izuba n'urukundo rw'Imana niko rumeze urukundo tubona mu bantu ni imirasire n'udushashi k'urukundo rw'Imana n'utugeraho natwe hari uburyo butatu bw'urukundo hari urukundo rw'inshuti magara abantu baba bafitanye amateka bakuranye baruhanye biganye bagiye bafashanya muri byinshi urukundo rw'inshuti cyangwa se n'urukundo rushingiye ku isano ababyeyi bakunda abana urukundo umwana umubyeyi umumama akunda umuhungu we cyangwa umuhungu akunda mama we rutandukanye n'urwo akunda fiance we n'ubundi bwoko bw'urukundo urukundo rwa kabiri akaba ari urw'abashakanye umugabo n'umugore rutandukanye n'umubyeyi akunda abana be abafiance wabengutse umukobwa cyangwa umuhungu muri benshi bahura nabo akabonamo uwo bashobora gusangira ubuzima no kubakana urugo rwa rundi mu ndimi z'amahanga bita eros ni urukundo ni ubwoko bundi bwa kabiri bw'urukundo akaba rero n'urukundo rwa gatatu ruhatse ubu bwoko bwose bw'urukundo ni urukundo rugizwe no kwifuriza mugenzi wawe icyiza gushakira mugenzi wawe icyiza kwigoma no kwitanga kugira ngo ukize mugenzi wawe umugirire akamaro ndetse rimwe na rimwe bidusaba kwigomwa bikomeye ugiriye ukunda Yesu Kristo nirwo aduha mu rugero we wemeye kuza mu murugo wa muntu yakemera no kudupfira ku musaraba agira ati nta rukundo rurutu rw'umuntu wemera guhara amagara ye agiriye uwakunda urwo ni urukundo rw'ubundi bwoko ariko runasukura urukundo rw'abashakanye umuhungu abwira umukobwa ati ndagukunda bakishima ariko ejo ugasanga byahindutse amugiriye nabi yaramuhemukiye urukundo rwifuriza indi cyiza rusukura rwa rukundo rw'abashakanye muri rwa rukundo rw'abashakanye hakazamo n'uru rukundo rw'umwifuriza icyiza rutireba ahubwo ntabwo ari kuvuga ngo jyewe
fiance wanje aramarira iki amarira iki ahubwo jewe namumarira iki namukorera iki ntabwo ari wowe icyutegereje kuri we ahubwo wowe icyugomba kumukorera ubwo ni rwo rukundo rero rw'Imana Imana nta kidukeneyeho irihagije idukunda kugira ngo idukize itwifurize icyiza ibe yatugirira akamaro nguru rukundo rero rwuba ku rugo nguru rukundo rusukura ni narwarundi rw'inshuti rugasukuramo izindi nyungu kugira ngo abantu bubakire kukuba wifuriza mugenzi wawe icyiza kandi wanamwitangira nibwo rukundo rero rwubakirwaho urugo rukubaka n'ubumwe bukomeye bubaho mu bantu urukundo rero narwo rusukura urukundo rw'abashakanye nicyo bagomba guharanira kugeraho rusukura urw'inshuti rusukura n'urw'ababyeyi ari n'ababyeyi wibwira ko bakunda abana nyamara ari ukwikunda akaba yavuga ati umwana wanjye ubuse nujya gushyingirwa nzabaho nte nzaba uwandi cyangwa ishuri rireke unyiteho ugasanga niwe wireba ntatekereza no ku mwana bigasa naho amukunda adashaka no kumurekura ariko ibyo aba ari ukwikunda urukundo rero rusukura n'ubu bwoko bundi bw'urukundo rurangwa n'ibintu bitanu by'ingenzi Pawulo mutagatifu atubwira rwihanganira byose witeguye kuba rwakwihanganira byose uwo mwashakanye yarwara yagira ibyago yanagukosereza rwihanganira byose rwemera byose kamwemera uko ari ni mico ye myiza ariko ni ingeso ze zitari nziza rwizera byose kwizera mugenzi wawe rubabarira byose rwemera kubabarira abantu n'abantu bagira amakosa ariko urukundo rugaragarira mu gushobora kubabarira mugenzi wawe kandi itanga rutizigama uri ni rwo rukundo Yesu atwigisha ati mukundane nk'uko nabakunze bavandimwe rero turasaba kugira ngo Nyagasani akomeze gukuza imitima yacu urwo rukundo nyakuri ari narwo rusukura kandi rugakomeza n'umubano wacu mu byiciro byose tubanamo